hari n'uwicara ati icyakora iyo tuza guhura nyiri umusore hey. Urumva nyiri umusore umva nk'iyo mitwa bazana aravuga ngo duhure nyiri umusore se uwo mwahuye uri umusore ufite nyiwamuhararutswe uko wamuhararutswe niko nanjye wari umva re n'utuntu tkuduhenda abana kandi nge nshesha kanguye mfite imyaka nyinshi ako se muri commentaire hari umuntu mu kiganiro twakoranye yanditse ngo yabonye ubanza rukwerekwa ngo yabonye ngo nabagore bafite abagabo babyumve ntibagafata ibyiringiro byabo ngo babibikemo bagabo amahoro bayabikemo umutuzo ibitotsi nakubonye sinasinzira umva murambabaje musi yagiye hoya no suku namugire nk'umufite ariko burya na bibiliya yarabivuze ngumufite amere nk'utamufite utamufite amere nk'umufite burya nibwo uba wuzuye ibyo bintu byanye ngo abagore bibana ibyo birabareba ngo gwikigumbe ubwo se umunsi wamubitsemo ibitotsi byawe ukamubikamo ibitwenge byawe ukamubikamo ibyo bintu byose najya ku kazi ntagaruke uzararukanuye hanyuma najya muri misi yose akihurira n'icyuki cy'ubwenge agahita kwama akagumayo ntabwo uzongera guhumeka nubwo ari uko bimeze ni ibihe bintu bibi byo kuba umuntu yababa wenyine wabonye ibintu byo kuba wenyine mu ruhande rwanyu rw'umuntu kuba wenyine mashaje hari undi mumama wita mama Scovie ni umunyamakuru ukunzwe ni umwe mu bagore hano bakunzwe narakabonye aka video karacicika nawe ushobora kuba karakugezeho avuga ati imwe mu mpamvu zikomeye zituma umugabo n'umugore cyangwa umuhungu n'umukobwa bashakana ni ugukora imibonano mpuzabitsina ibyo bintu wowe si kubyemera ushatse kuvuga ko buriya umugore ashobora kubyara gatatu abana n'umugabo abana ataraba umugabo ntabwo ashobora ahubwo byagiye biba ntitwagiye se ubu ngiye nigira n'ibibazo by'umwihariko hari abagabo bikundira inyigisho zanjye yakiyicarira muri salo avuye mu kazi ari kwirebera mama Chadirene umugore akazi atari ko papa runa buri munsi wirirwa ureba uwo mugore iyo ndebye ntatakomba namweretse ngo ndamurobesha nta maguru yanjye aba yabonye simba namuterekeye amaso bazane kamera urebe niyambariye ntumpiteho mukiza urabona ko mba nanagafunze rwose n'uwandeba usibye ufite abazimu ntarari yagira ku bwanjye mba ndi kwivugira imana mvuga amagambo meza y'imana nubaka abantu mbahugura uramubuza kundeba umuburiza iki ibyo bintu biba biri koherezwanya n'abo bagabo b'ibihangange biba bikwiye kuduha isomo tukibaza ngo mbese umuturage uhatuye ubungubu ari ku mucanga umuturage uhatuye arimo gutereta inkome umuturage uhatuye ari gupanga uko azajya kuryoshya hanyuma njyewe ndumva nazajya mbwira abantu ngo gusa rwose abantu nibashaka begera imana bayegere mu kuri no mu mwuka naho ubundi reka mbashimire inshuti tubana hano umunsi ku wundi nk'ibisanzwe ndagushimiye cyane wowe wakoze subscribe nawe utarayikora ntibibagirwe kuyikora kugira ngo tujye tubana ni amahitamo atari mabi rwose reka nkwihanganishe wowe uri mu buzima butoroshye bugoye ushobora kuba urwaye urwaje ushobora kuba ushonje ushobora kuba utarabona umugabo cyangwa umugore ushobora kuba mu rugo wowe n'umugabo bitameze neza ushobora kuba utarabona akazi ni ibintu byinshi hano mu isi bitugose kandi burya ni ibya twese rero niba bitameze neza wihangane ukomere ku banyarwanda n'abarundi twumva ururimi rumwe turavuga ngo buracya bugacyana ayandi iryo jambo riraryoshye buriya bushobora kuzacyana ayandi nawe hanyuma ku bantu bizera bibiliya iravuga ngo kurira gushobora kurarira umuntu nijoro ariko bugacya mu gitondo impundu zikavuga rero niba bitameze neza wihangane ukomere nukuri bizagenda neza tuhuje abantu tubana hano muri hano mu Rwanda I Kigali mu ntara enye z'igihugu cy'u Rwanda suhuje abarundi ndabakunda cyane suhuje n'abandi bantu bari hano muri Afrika mu bihugu bitandukanye aho muri hose nukuri ndabashimira cyane reka nsuhuze n'abari mu ntara ya gatandatu ariyo diaspora abari muri Amerika njya mbibona ko mutureba iyo mwadukurikiye biba biryoshye
muri abavandimwe beza muhabwa umugisha mu byo mukora abari burayi abari muri Australia abari Canada n'ahandi ntavuze mwese mutubana Imana ibaho umugisha nubundi nkuko mubibona imbere za screen zanyu turi kumwe no mutumirwa ariko musanzwe muzi ako hari umuntu buriya waguze telefone abantu bari bari kwisengera Imana yayihaye ku cyumweru umunsi ukabayibonye reka tumwemerere tumwakire hanyuma abanza natwibwire nitwa Mukesha Imana Emerita nzwe ku izina rya mama Charlene yego ndo mu mama w'abana batanu batanu ndo muvuga butumwa ndo mu Kristo w'umunyakabanda ikigari kuri ADPR Imana ishimwe ako disi nta muntu wapfa kumenya ko ufite abana batanu wabaye bebe siburi uyu mwana wawe angana iki mukuru mwana wanjye mukuru mwana wanjye mukuru ntago ndi bubivuge ariko ni mukuru ase bura ntimungana nge mba mbona ushobora kuba warashatse ufite nka 14 nashatse mfite imyaka 17 itaruzura neza disi wari ukiri muto ina ubu ngubu baravuga ngo wari ku buri rib nari umuribu ari ku buri tegeko ry'uburibu ryari ritarazaho ariko niyo riza ntago ryari kumfata ntago ryari kuduhana kubera ko nta wamfashe ku ngufu warijyanye yego ako subura buriya masharire buriya umwana w'imyaka 17 wenda tuvuge nyine kuko afashe decision yaragiye nubwa yifatiye icyemezo ako buriya ntashobora kuba yibeshye nyine bivanye n'imyaka mujye mukoma urusyo mukome n'ingazire ari ukuntu tuvuga ngo abana ni bato ariko igihe tugezemo ni igihe kibi aho usanga umwana yiga primaire akarera barumuna be yagera muri secondaire ugasanga yanze no gushaka kubera famiye arera umwana wafashe ishingano zo kurera abo bavukana kubera iwabo babataye cyangwa babaye imfubyi uriya ashobora gushaka ukavuga ngo ni muto ariko yarakujijwe n'ubuzima buryo ubuzima bukuza umuntu umundi nge mbona umuntu aba muto bitewe naho yakuriye kandi akanaba mukuru bitewe naho yakuriye hari igihe ugira ababyeyi ugakuru uru ruhinja ugakomeza ukibera uruhinja kandi ukuze hari n'igihe uhita usaza imburagihe bitewe naho wakuriye bura rero nge ibintu by'imyaka nta nubwo nkibigenderaho kuko abana bubu abana bubu bafite ibintu bakuriyemo bibakomeza bakiri batoya ego hari nuko hari akantu uvuze nibuka ejo bundi twakoranye ikiganiro n'umubyeyi w'umuhanga w'umunyabwenge rwose hanyuma avuga uburyo umwana we iyo papa we yajyaga guhana uwo mwana mama we yahitaga yitambika akavuga ati ntunkorere ku mwana none umwana akura gutyo aza kugeraho sinzi ikintu yakoze bamukatira igihano cyo gupfa cyari byari bikibaho none bamukata igihano cyo gupfa kwa kundi ngo babamanika nyine ubwo aravuga ati mbere yuko njyewe mu nyica ubwo niba baramurashe sinzi ati mureke mubanze muhama mumbwirire mama aze muhe message aho amanitse umwana aramubwira ati mama wowe nyegera neza nkongorere ahita afata ugutwi kwa nyina abaragukanja gucira hasi aravuga ati niyo message ngusigiye ati kubera iki iyo wemera ko papa mpana yego nkiri muto simba narageze ku rwego nkora aya makosa yego so rero byo mugani hari ababyeyi baba bafite abana bicira hani kubite kandi ejo ukazajya kubona ukabona aramunaniye kakaba karabaye hanyuma mama Shari kuvuze ngo hari abana bakuze wabushatse gushyigikira ko leta ibi bintu byo kwiga iri tegeko ryo kwemerera abana b'imyaka 18 gushaka nawe wabushyigikiye nabishyigikira kuko nubundi hari abamama bafite imyaka 18 kandi babaye abamama yego abakobwa bazi kuryamana n'abagabo bakamenya ukuntu bagomba kubaho badatwita muri iyo myaka kuba umugore se murabimuburiza iki ko nubundi yabayewe
nibashaka bajya bashingira n'aba 15 ntago leta yayobye erega burya leta maze kubona ko leta ari umubyeyi ibintu byose burabazi kureba kure kuko nabo abakobwa barababyara kuvuga ngo umwana w'imyaka 18 urebye ibintu abana b'imyaka 18 bari gukora niba bareke bishakire rwose kandi rwose nimba bararitoye iritegeko bazaritereho kashe ubundi ruzaca imana ahubwo hagomba no kuzabaho ko ababyeyi bazajya bigisha abana ubuzima bakabigisha ubuzima butari ubw'imiteto ari ukuntu umwana avukira mu gikoma cy'avoka ugasanga n'umwana uvuka yarateyeho inzara zonyine yarazometseho yarashyizeho ni herena mu mukondo yarashyize izindi ku maguru ameza atya akaba afite abaja n'abajajabyaho ku buryo umwana no kwifurira isuvi atabizi kibi kibazo ahubwo nibakora akazi ko kwigisha abana babo imirimo yo mu rugo babigisha ubuzima cyane ko base ba papa bariho ubu nabakamirike ntibameze nk'abana babubu babigisha ubuzima ibintu byo kwitetesha no kwidabagiza bajye babibakuramo bakiri bato naho ubundi ntago bazarusyaho nibatanamushyingira bazishyingira kuko harimo n'abamaze kwishyingira n'aba mama abeshe n'aba mama di umwana w'imyaka 18 akubwira ibintu ugahita wubika umutwe uti nkanjye merita nakuriye hehe nazamukiye none se mashere hari akandi kantu urubyiruko ngo ruri gukora njye nabonye umuntu kandi wabigerageje yaranabinyibwiriye none hari ukuntu ngo ubu ngubu bari kumvikana bakumvikana ko bagiye kuba babana mu nzu bigana imico none wazabona imico yawe niya bihura mugakomeza mukabana wabona bidahura mugatandukana ukagerageza ibyo bintu byumva gute byatanga igisubizo umva rwose reka nkubwire abatubaha imana ibyo bazakora ni benshi ni byinshi ariko ndikumva wenda bariganya imico y'abazungu n'ubundi abazungu si impamvu babishobora ko batagira ubucyaricyari n'ubugetura n'ubugegera ko wenda ari abantu babwizanya ukuri batanahishanya hanyuma bene wacu bakaba bagira ubugetura n'ubugegezi n'ubugegera n'ubwupfurika no guhisha ku buryo ashobora kubyara abana hanze nk'abatatu umugabo umugore atabizi hanyuma umugore abyara umugabo azi ko umugore atwita abana be akagera muri batatu n'umugabo atazi ko abana atarabana se ntago bazabishobora kubera ubugegera bwabo ntago bazabishobora ariko abantu batubaha imana bazajya biyeranja ariko abakristo bajye bakomeza bagendere mu murongo wa gikristo naho ibindi byo ni ukwiyeranja ushatse kuvuga ko buriya umugore ashobora kubyara gatatu abana n'umugabo abana ataraba umugabo ntabwo ashobora ahubwo byagiye biba ntitwagiye se twumva ubuhamya butandukanye ugasanga umugore ari umugabo arabimenye ko abana nka batatu cyangwa babiri atigeze ababyara araba undi mugabo kandi babana mu nzu amuhemba atwita akamukubita mu modoka akamujyana kwa muganga ariko igihe cyagera ati ntabwo ari abawe bajya no kwipimisha agasanga asabe ibyo byo wenda ni ibintu biriho mu buzima busanzwe naho ubuntu bwose icyo nzi ni uko bibiri ivuga ngo nta mahoro w'umunyabyaha ntabwo ikibazo ari ukubanza kubana nta nubwo ikibazo ari ukubana bagakomezanya ikibazo abantu bafite kiri muri bo abantu bafite kubaka bazubaka kandi abantu badafite kubaka bazasenya ubwo rero ntago ikibazo ari ibyo bakora ikibazo ahubwo ni ibiri muri bo kuko abantu hanini ububona badashaka no kubaka bashaka ahubwo kurya abantu barimo gushaka aho bikinga barimo barashaka imitungo barimo barashaka aho bibogeka n'ubuntu nk'ubwo urusha umuntu ushaka aho yikinga n'aho yibogeka wamuha izihe kondisiyo yagenderamo gusa rwose abantu nibashaka begera imana bayegere mu kuri no mu mwuka naho ubundi hazashya da ubona umuriro uzaka hazashya kuko n'ubundi harimo harashya abantu kubaha imana no kuyitinya bakayishyira mu buzima bwabo nibyo bizatuma babaho ubuzima bwiza naho ubundi abantu b'ubu bafite utuntu twinshi turi mu mitima yabo bafite ubugome umuntu arakubwira ati ndagukunda ukagira ngo koko aragukunda ariko ugasanga yakunze ayo uhembwa ku kwezi atakunda ayo uhembwa agakunda aho uvuka
agakunda amazu wubatse atakunda amazu agakunda diplome bitse ati uko biri kose turashonje ko ejo tuzarya nuko nizo nkundo ese sibundi wowe wakunda iki wowe wakunda ubukene ubu apfa gukunda ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa umukene mu mutima we tebyo kandi ubukene ubukene bw'ubukene ntago ari ubukene twibwira ubukene nabonye bubi bubi bw'ubukene ndetse bw'ubutindi nubwo kugira amafaranga ntuyasangireho n'umugore wawe kandi uyafite menshi hanyuma ubukire nabonye butagira uko bungana n'umuntu wifitiye utuntu duke twe duke tubarirwa ku mashyi ariko akadusangiraho n'inshuti ye kuko ubwo bukire abantu birukira ubwo bukire abantu birukira rijye umuntu akira ariko ntagire n'inyinya kwereka cyane agaparika imodoka nta kintu na kimwe buryo njya nigisha ntazi ubu mbitse ibintu ndagasitoke mbitse ibintu by'abagore mbitse ibintu by'abagabo mbitse amabanga mana yo mwijuru mbibwirwa n'abanyirabyo urumva umuntu agaparika amamodoka atatu umuntu akagira imitungo mu mabanki yo mu mahanga nayo mu gihugu ariko umugore n'abana ntibarya icyo bashaka ntibabeho uko bashaka ukaba n'umugore ahagaze nyabugogo ku murongo izuba ryamwisha nka mama Charlene n'utagira imodoka meza atya ukabona abana bahagaze ku cyapa babuze imodoka ibajyana papa zifite ubwo n'ubutindi bugeretseho n'ubutiriganya asubwo ashaje ibyo bintu bibaho ko aba bagore bihangana gutyo baracyabaho ese muzi uko ibihumbi byose byapfukamiye bayari baracyabaho baracyabaho kandi bazi no guceceka nta nubwo babivuga kandi hari n'uwo wajya kuvuga ngo njye bimeze gutyo agahita kurangiza umuvuga umubaza iki agahita gutamurushya cyane ko nta nabo baba yagira n'abaceceka bajya bicecekera kuko ntawe babwira uwubwira na warataka hanyuma twiyeze gukorana ikiganiro na mama Sava uramuzi mubona kuriya ko akina mama Sava avuga ku kintu kitwa abasingoma donc aba mama bibana avuga gahinda k'aba mama bibana bameze nkawe riko ironese n'abameze nkawe yavugiye bose se yavuze aba mama nyine bibana muri rusange yego hanyuma avuga hanyuma yavuze ko bafite akahe gahinda aravuga ati hari igihe tuvuga n'urugero kandi iki kintu yavuze kirumvikana yavuze ati hari igihe ugira ibibazo urana muri ubu buzima ibibazo bibaho nono wagira ibibazo kabura n'umuntu wabiganiriza rimwe na rimwe ugataha ewanu ukayikiyorosa amashuku ukarira wenyine tuvugisha ukuri mashare ibyo bintu biragoye kandi reka nkubwize ukuri tumaze gukora kiriya kiganiro nabonye abantu benshi bagiye bandika bavuga bati iki kiganiro nibyo abantu b'abamama bibana akenshi ntibaba borohewe wowe ubibona gute ngiye kukubwira iyo wishyizemo kuri umumama wibana ukumva ko hari ibyo utemerewe n'ibyo wemerewe nibyo bikokama sibyo ubushize nyakubahwa yavuze ijambo buriya nkunda gukurikirana disikuru ze nkafashwa ukajya ngo ari kunsomera bibiri disikuru ze rwose mba mbona ni nk'umushumba uri kumpubira kandi ziranyubaka buriya nanjye hari confidence njya nigirira kubera amagambo namwumvage ugasanga nanjye hari ayo nsanzwe afite intare ko burya arata niko binameze iyo wishyizemo ngo uri umutindi niko yavuze ngo uri umukene oya ntabwo yavuze ku bukene yavuze mu buzima busanzwe ni iyo wumva ko avuga ibintu byinshi bitandukanye nimba wumva ugomba gupfa uzapfa nimba wumva uri umukene uzakomeza ube umukene ikintu wiyumvamo nicyo kikokamo iyo wicaye rero ngo ndi umumama wibana ngo ngomba guhora ndira ese kubera iki ntaseka kandi ndi umumama wibana nuko ibintu bisetsa bidahoraho ibyo ni ibibareba njye si uko nubatse ubuzima bwanjye njye ntabwo ndi umumama wibana w'amarira ndi umumama wibana w'ibitwenge kuko njyewe narabyubatse mbishyira hariya nimba ntafite usetsa ngomba kwisetsa yego ntago ibyiringiro byanjye nigeze mbibika mu mugabo
ntago nigeze mfata ibyiringiro n'ubuzima bwanjye ngo numve ko umugabo abimbikiye ibyiringiro byanjye ibyishimo n'ibitwenge byanjye nabibitse muri mama Charlene. Isaha rero ngomba guseka ngomba guhita nseka kuko ibigomba kunsetsa ni byinshi sibyo nge na gushobora kumbwira ibyo bintu nimba uri umumama wibana sibyo ukaba waragize ubushobozi bwo kuva ku rwego kagera ku rundi kuki wipfobye ukumva ngo nta kintu maze none wumva ikindi noneho turusha abandi dufite Yesu yego dufite Yesu kandi ukumwiringe niko akubera yego uri kumva rero iyo umuntu yumva ko kugira ngo yuzure hari ibindi bigomba kumwuzuza kandi akabazo nuko mwiringira n'ibintu utenda kubona njyewe rero ibyiringiro byanjye kugeza na nisaha nta muntu n'umwe ngomba kubikama ibyiringiro byanjye n'ibyishimo byanjye nasanze ari ukubara nabi n'abagore bafite abagabo babyumve ntibagafata ibyiringiro byabo ngo babibikemo bagabo amahoro bayabikemo umutuzo ibitotsi inakubonye sinasinzira umva murambabaje musi se yagiye hoya no suku namugire nk'umufite ariko burya na bibiliya yarabivuze ngumufite amere nk'utamufite utamufite amere nk'umufite burya nibwo bawuzuye bya bintu byanye ngo abagore bibana ibyo birabareba ngo gwishigume Nagoshaka n'ibirese n'icyashya. Ibyo ni ibyanjye. Ubwo se umunsi wavuze wamubitsemo ibitotsi byawe, ukamubikamo ibitwenge byawe, ukamubikamo ibyo bintu byose, najya ku kazi ntagaruke uzararukanuye. Umva nyirazabaho. Hanyuma najya muri misi yose akihurira n'icyuki cy'ubwenge, agahita kwama, akagumayo. Ntabwo uzongera guhumeka. Ibyo birabareba, mugende. Rasubwo mashari ushatse kuvuga ko ibyo bintu kandi ushatse kuvuga ko buri wese afite uko abyakira bitewe n'icyo yatoje umutima we. Okay, wavuze ngo ndi buvebe abavuga gutyo nuko bameze ariko hari n'abandi batameze uko buri wese ameze uko muri bibi. Yego, none se mashari rero meze kwanjye ndabyumva mashari ka nkubaze ko bibiri ivuga ngo mwamwamaze kuba umubiri umwe none gute ibintu byose utabimubikamo na bakabikubikamo none se nkubaze nimba we agenda sibyo ukamubura akagenda akaba hari na ukaba hano akagenda akabibogari agakomeza kwidunda ntagira icyaba kuki watagira icyaba ukaba ari wowe ugira icyuho kuki azajya aryama agasinzira wo gasigarukano ya maso none se kuma mwabaye umubiri umwe uwo mubiri ukaba wagiye nyine ukagenda kuba umubiri ubwo nyine uba wasubiye kwivuka wanyu nanukaneje umutwe ntabwo nshaka guseka ntabwo uyu mwaka ukwirwa useka none se dukomeze none se bashere tuvuge n'urugero urabona hari ibintu bibiri bivuga ngo hahirwa uwihangana akageza imperuka hari igihe wenda uwo mugabo aba agiye imana igapima kwihangana kwawe ibyo ntibyaba impamvu ugakomeza ukavuga uti nyine ibyishimo byanjye n'ubwo wagiye mbikubitsemo warabijyanye ariko nta n'umugabo wazajya mu ijuru utekereza gutyo yego ahubwo burya ijambo ry'imana riranavuga ngo uwizera umwana w'umuntu avumwe kandi mu mwana w'umuntu n'umugabo yari arimo ahubwo umuntu wabika ibyishimo bye n'ibyiringiro bye mu mana uwo navuga nti waragitsinze kuko imana ntigenda niyo uri muri komayo abantu batakuvugisha muravugana niyo byacitse yiraza niyo rwose wayigomeye ntabwo ikujugunya ibikubika ibintu byinshi bitandukanye uri kumva naho rero ibyo kuvuga wenda ngo ubwo agiye ngo ukomeze umwizereremo ariko ubundi izo nyigisho mwazihawe nande wakizerera mu muntu se udahari mubiri umwe nyine kuko muba muri kumwe hanyuma iyo mutari kumwe umubiri umwe ako ubundi bwo iryo jambo urarigenderaho ubona ari gikora muri bamwe hari umugore wari wata umugabo ngo avuge ati umubiri wanjye ndawutaye hari umugabo wari wata umugore avuga ngo umubiri wanjye nawutaye ari umubiri wawe burya nta n'ubwo warenga umuryango ni ukubeshya kandi ibyo bibiri hoya ntabwo ari ukubeshya ibyo bibiri ivuga ni ukuri ariko ababyizeye kandi bakanabikomeza imana ibaha umugisha ariko se abatarabyizeye ntibanabikomeze nabo ni uko nyine ruzaca imana ingewe uzaruca ako rero
mba numva umugabo uzagushaka agomba kuba yarabanje gukurikira ibiganiro byawe ari ndakurikira ibiganiro byanjye se waburi general ugashakana na caporal wundi se ninde wakubwiye ko bazanshaka niko waburi general ukabana na caporal ibyo bintu birashoboka oya da ntabwo bibaho ushatse kuvuga iki shatse kuvuga ko uwanshaka usibye ko nta nuwo nkeneye kandi ari kubyumva ibyo bintu ariko byumva ndi gushaka ariko byumva ntago waburi general ngubane na caporal wenda niko nagira ngo ngusubize nubwo nta gahunda yo gushaka mfite ego ako mashere uza abantu buba bakureba nkano kuri kamera akareba n'ubuzima yaciyemo kandi uza abantu bagusengera mansengera ngo bigende bite avuga ati mana uramugore rwose dusazanye byaba ari byiza ahubwo rero niho bakorera makosa niyo mpamvu ingo zabo zizahora zihirima arinda sengera azindike azinyuma ya kamera ndindi aranzi nibura sari gusenga baza makuru yanjye mse ndi yakwigaho mukigana bo kwiga umwirabura sawa nyine niyo mpamvu mbabwira ngo zizahora zihirima nimukarebera umuntu gutyo nk'ubu umuntu wakica ngo ari kunsenge aranzi subu ushatse kuvuga ko umuntu atagusengera kandi Imana ikamuguha ariko nyine niyo makosa abantu bakora kujya gusenga uzampera runaka uwa runaka uzari igiki ahubwo wenda banza usenga Imana nimba umukunze ubaze Imana ngo uri umuntu ni muntu ki nataza ari ihene mwiyerekwa azaza ari intama kandi ubwo icyo azaza ari cyo uzafata icyo zizaba ari nimba ushaka ihene ubwo nyine Imana izabikubwitira ni ihene nubwo uri kuyishaka nushaka intama ariko kwa ngo uzamumpe imuguhuza ari igiki mashaje hari undi mu mama wita mama Scovi numunyamakuru kunzwe numwe mu bagore hano bakunzwe narakabonye aka video karacicikana nawe ushobora kuba karakugezeho avuga ati imwe mu mpamvu zikomeye zituma umugabo n'umugore cyangwa umuhungu n'umukobwa bashakana ni ugukora imibonano mpuzabitsina none waba ushatse kuvuga ko ubwo abantu bibana cyangwa d'abord banze umbwire ibyo bintu wowe si kubyemera ibiki ko impamvu yibanze bituma umuhungu n'umukobwa cyangwa umugabo n'umugore babana ari imibonano mpuzabitsina byumva gute nabyo nabyemera kuko ari ukubyara gusa yazajya agenda agatera inda ubundi akigumira iwe Scovia rwose ndamwemera none se nibyaba ari mu mpamvu nk'ubu ngubu duhereye kuri wowe uburanzanye ahubwo ni wowe wanabimenya kuko wenda njya kugushaka wenda njye si ibyo nari ngamije kuko nta n'ibyo nari nzi nta gahunda yabyo nari mfite ariko ukuntu nkureba nabikata iki gisubizo wibeshye bikate mbona ahubwo iki gisubizo ari wowe wakiduha kuko njye sinzi ko nagitanga gute se njye nta mugore ngira nyine ariko urebye amasengesho usenga n'ikikuvuna mu buzima warambonye oya ntabwo nakubonye ko amasengesho abasore busenga n'abakobwa cyane abasore nawe niwe wari kukidusubiza ariko nabyo birimo nabyo biri mu mpamvu ndetse ya mbere yego hanyuma ibyo kuvuga ngo nimba se nyine wamushatse ngo mubane hanyuma mukanatandukana nyine ubwo nyine nibyo ese umuntu ajya kurangura adashaka gucuruza ariko arahomba none se hari ubwo atera imigeri ngo nahombye ngo yunguke ku mbaraga aricara akaba no mu gihombo none se mashere none sasa aho ngaho n'izingiro riri ko wumva impamvu ituma koko kandi hari nigeze gusoma n'ikindi gitabo bashaka kuba baranagicishije kuri televiziyo Rwanda ahubwo ari barore icyo gitabo wakivuze ni umudokteri wo muri niba ari muri Belgique w'umudivantiste w'umupasiteri wanditse icyo gitabo na wavuga ko imwe mu mpamvu zituma umugabo n'umugore bashakana iyo ariyo ya mbere none urumva abamama bibana tugarutse handi nyuma baba borohewe
reka nze nkubwire iyo umuntu atwise abaze ko amezi 9 azagera akajya kubyara hanyuma kandi aba yaramaze guteganyiriza ibikoresho by'umwana aba yarabiteganyije uko azabyara ibizamwakira ibyo azakoresha hanyuma yagiye kubyara akabyara upfuye bigenda gute harabyakira sibyo ntacyo yarenza harabyakira yego iyo umuntu agiye guhinga akajya mu gishanga gahinga ibijumba muri bishya imvura ikabi ikabirengera bikabora nabwo agira ate arabyakira iyo umuntu agiye gucuruza akarangura ibintu byinshi abategereje kunguka ariko agatungurwa no guhomba arabyakira iyo umuntu yashatse agatandukana n'uwo bageze gute bashakanye nawe arabyakira sinzi impamvu numva wabiremereje uko umuntu agira ibindi bintu ahomba mu buzima akabibura ubuzima bugakomeza ni nako umuntu ashaka uwo bashakanye batandukana akabaho muri ubwo buzima bw'uko batabana kandi byose ibintu byose birakunda ku isi yego ndese buriya kuba bavuga bati emerita rwose aracyari mutoya rwose buriya abakiriye umuntu aba ubu muri hafi urumva koko kuba wibana buriya kandi bajya bavuga ngo n'abamama bura ngo bibana ngo kenshi ngo hari igihe ubona ngo bafite akantu kagashiha ngo akaba ari igihe byuka bafite akantu kagashiha wowe ntabwo buriya wabivuze wavuze ibyo bintu uko biri kose wabona we kwibana byaramuteye umushiha cyangwa bikamutera umutima mubi njyewe kandi mbibasobanurira kenshi ko ntari umugore w'ibana nge se nibana bana nande se mbana na Yesu yego twebwe se ntitubana nawe ibyo nibibareba namenya mubana na Yesu wahe erega bura hari igihe mwibwira ngo twese turasenga namenye yo musenga ari iyihe se buri wese amenyiye njyewe ntago ndi umugore w'ibana kandi nabahaye atasiyo ngo mutazajya mufata nk'umugore w'ibana njyewe mfite umugabo mbana nawe ubwo bushida n'ubwo busitrese ma muri mongo kwibana ngo abagabo ntago njya nkorana nabwo kuko ntibyigeze bingarukaho ibingiraho ingaruka kuko kwibana byatumye ngira fresheri bituma sa neza njye nibyo byanguye neza buri wese rero ibintu bimugiraho ingaruka bitewe n'umwanya yabihaye cyangwa bitewe n'agaciro byari bimumariye njyewe rero sinibana abagize ibyago nabibana abagabo babiri araja gakate ye narifite umugabo witwa Yesu rugakata jawo uti mama charirene ubu na titre yabonetse oya nakazi kawe njyewe mfite umugabo narifite na Yesu ubwo rero umugabo agiye nakomezanyije na Yesu izo sitrese rero mugira ngo abagore ngo bakiri batoya ibyo bintu mama muvuga ngo abagore bakiri batoya ibibazo ntawe bikatira ibigeragezo ntawe bikatira waba ushaje waba ukuze ahubwo uri mutoya mu myaka no mu bwonko capacity yawe y'ubwonko nayo ni ntoya njyewe rero ndi muto mu myaka ariko mu mbaraga z'Imana no mu kwihangana ndi umuntu munini kandi ufite imbaraga nyinshi mu izina ryande rya Yesu cyakora hari ikintu kimwe mashare nkwemerera bo mu bintu bishobora kukuvugwa umbwire nibyo utanyemerera ariko nta kibazo mu bintu bishobora kukuvugwaho titurumva iby'abagabo pe niba urabyumva wahapisha ibyo ngibyo njye sinabyumva sawa nyine uko biri kose mashere nta bagabo mukururana abanza banakurira kuba turi amugore n'igisasu mwabyemera mutabyemera afite umugabo witwa Yesu kandi ntigeze aterwa isoni no kumbera umugabo kuko rwose pe yanyitegereje ari no mu ijuru rye kuba kunyitirirwa cyangwa nkamwitirirwa ari njye nta soni ngira nawe nta soni bimutera uko kuntu rero nabyubatse nkabwira Yesu nturi umugabo wanjye byarandinze binzanira ibyishimo binzanira amahoro kuko Yesu yaranyuze mu bantu rero birwa bakanuye umujosi barawuzamuye ngo abagabo ntago ndimo rwose izayi nta n'inkundo ujye udekarara wenda ngo unatwike ati hari umuntu twari turi kumwe habe kabisa ako kantu uko bagushyire hasi ibyo ni akazi kabo bazajya bavuga ibyo bashaka njyewe ukuri mfite nuko nguko
kandi Imana izakomeza igufashe. Hanyuma mashere tuvugisha ukuri, nubwo njye wabisize wenda uta nyine wenda uwo ni kubyumva kubera ko wowe ukomeye kuri urwo rwego, ariko ntabwo abantu bose mukomeye kimwe. Se ngendere mu ntege nke z'abantu, nanjye ntibagendere mu mbaraga zanjye, buri wese ndamwumva, n'uwo bibangamiye ndamwumva, ndamwumva biramubangamiye. Hanyuma mbigenze gute? Kusi inama nabagira ntibagafata ibyishimo byabo ngo bagire abo babibitsa, kuko bazahomba tu abagabo bubuse nabo ko ari amakoboyi. Umuntu aragenda akirata ati njye uwanjye se wa nyine. Icyo nzi ni uko hanze hari abagore bazi gutanga kaya babaciye mu myanya y'intoki, kuko imbaraga ziri gukora. Satani arimo arakora, ari gusenya ingo, ari gusenya ingo. Umuntu ugasanga ni umusaza yasaziye mu rugo rwe n'abana, ejo bundi ukabona ngo divorce y'umukecuru n'umusaza. Nibasenge ntabwo byoroshye. Ase buriya mashare nubwo ari uko bimeze, ni ibihe bintu bibi byo kuba umuntu yaba wenyine wabonye? Bintu byo kuba wenyine mu ruhande rwanyu rw'umuntu, kuba wenyine ni nka kwa kundi umwana wamenyereye gutahanirwa umugati na se, ejo bundi agahura n'impanuka agapfa. Umwana wamenyereye kugira umuryango umugaragiye, ejo bundi agashiduka ari wenyine, yarabaye imfubyi, ubuzima bugakomeza. Ariko wenda nko muri rusange, oya ndavuga ku mugabo n'umugore, oya ni urugero nanjye naringuhaye. Iyo wisanze uri wenyine, iyo wisanze uri wenyine, n'ubuzima ugomba gusporta ukabwumva kandi ukabwakira bukaba ubwawe, kuko nta kindi ugomba kugira gute, ugomba kurenzaho. Kandi rwose turebye amateka yabo tubonana natwe ubwacu n'ibindi, njyewe nasanze kuba twibana wenda nko ku ruhande rwanjye mbona abantu aribo baremerewe kurusha njyewe. Nicyo kibi nabonye bagufata uko babishaka. Umugore wenda umugore ufite umugabo yakurura ukuntu abuze umugabo we yahera umwuka, akajya ahora arebera mama Charlene muri iyo mitekerereze yiwe ku giti cye. Hakabaho umuntu yicara akavuga ati njye sinabaho, wenda ni n'umugore ufite umugabo, njye sinabaho rwose ntafite umugabo. Yakwitekereza agahita kurebera mu gahinda kavuye mu mutima we w'uko watabishobora. Rero ibibazo ntabwo ari njye ubigira, ahubwo mbona abatureba abatubona aribo babigira. Ubona byana bavunye bahengamye, bamwe bakaraba batanasinziriye, abandi bakirwa kubwa rwose washatse, ukabona baraye badasinziriye kubwawe, kandi wowe wamaze kubyemera, wamaze no kubyumva, washoye n'imizi nyine urabyakira. Kuko ibintu byica abantu ni ukutakira ibintu, kandi kutakira ibintu biramugaza. Wabyakira utabyakira bigomba kubaho, hari ibintu utasubiza inyuma. Njyewe rero mu ruhande rwanjye nta kibazo, ahubwo mu ruhande rwa rusange mu bantu nibo baba bafite ibibazo. Akakubona akabona kuri ikibazo. Nk'ubu njye nigira n'ibibazo by'umwihariko, hari abagabo bikundira inyigisho zanjye, yakicariye muri salo avuye mu kazi ari kwirebera mama Charlene umugore akazi ati ariko papa runa buri munsi wirirwa ureba uwo mugore. Iyo ndebye ntatako mba namweretse ngo ndamurobesha, nta maguru yanjye aba yabonye, simba namuterekeye amaso. Bazane kamera urebe niyambariye ntumpiteho mukiza. Urabona ko mbana nagafunze rwose. N'uwandeba usibye ufite abazimu ntarari yagira ku bwanjye. Mba ndi kwivugira Imana, mvuga amagambo meza y'Imana, nubaka abantu mbahugura. Uramubuza kundeba umuburiza iki? Urumva yabona ari kundeba ntiyumve ko ari kwikunda ibiganiro. Umva ko ari ibiganiro yikundiye agahita ajya mu bindi bintu byinshi. Nk'ubu njye ntiwashobora gupfa kumbona mu ngo z'abagore n'abagabo. Ushobora kuhinjira rwose umugore yakubona ati aje kumujyana. Urumva n'ibyo bibazo bagira, bahorana impungenge zacu. Ariko twebwe abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, ni ukuri ujye ushira impungenge, kuko nabanyobeyeho mpita mbereka inzira y'ukuri yo gukunda abagore babo bakankuraho menshi yawe. Bagira inama, ahubwo ugize Imana umugabo wawe yanyoberaho yahavana umuti. Kuko mbagirira ibyigisho by'umwihariko byo mu gikari bakaza ati yo ndagukundi, ariko ibi bintu mbwira nibyo wabwiraga umugore wawe mugishakana. Hari n'uwicara ati icyakora iyo tuza guhura nkiri umusore, urumva nkiri umusore
umva nk'iyo mitwa bazana aravuga ngo duhure nkiri umusore se uwo mwahuye uri umusore ufite wamuhararutswe uko wamuhararutswe niko nanjye wari mvare n'utuntu tuduhenda abana kandi nge nshesha akanguye mfite imyaka nyinshi ako se muri commentaire hari umuntu mu kiganiro twakoranye yanditse ngo yabonye banza rukwerekwa ngo yabonye ngo wakoze ubukwe ngo umeze neza ngo uri mu rugo ngo kabisa ngo kandi ngo ibintu ngo muzobibona niko yavuze ubanze ubwo se ko cyabivuze muri commente ati ibi bintu rwose muzabibona mu minsi imbere ari uwayanditse ndaza kuyirabirose ngo yarabirose wabona akabyinzozi ukabyinzozira no naba bajyango batwisekereze oya yo commente uzayinyereke kandi ndaza kuyigoreza uje kuyinyereka noneho rero ntabwo mbizi ibyo bintu ariko rero buriya hari abantu bari kubireba mu mwuka ngo bakabona ushobora kuba wicaranye hanyuma se ni gute babireba njyewe simbirebe kandi nanjye ko nerekwa ramujya mubona nicaye hano njye nderekwa bikaze hakora umuntu ukerekwa nka mbere eh sawa murarwaye amujya ngo se nje nkore publicite hano ko nerekwa oya nago ryarahumye ngo najyaga nkwerekwa se none nkaba ntacyo nahumishijwe n'iki se ndabizi se iyi nyine mamwifuza ko mpuma ariko burya nimwe muzahuma urucira mu kaso rugatwara nyoko nimwe muzahuma ngo kireba cyane sawa nabyo muteze kubona hanyuma angira ngo iyo twaganiriye na mama wacu hano murabizi nyine biba tuba tugomba gushyiramo no kuba turyoherwa ariko tunigiramo hanyuma ngira ngo wenda muri commentaire mujye mutubwira ikintu nuko twamenye ku ikiganiro tugikora uyu munsi ariko ubu nimfite gahunda yuko umutumirwa wese mbanza gushyira ifoto ye muri community mukabanza mukurikije uko mumuzi mukagira ibibazo mwumva twamubaza ngira ngo ubutaha tuzabanza tubitegure tunabateguze hanyuma ugize ikintu umva wifuza kubaza mama Charlene watwandikira muri commentaire haba ariho nimero zacu na nimero ye ibiriho ukakimubaza wenda cy'umwihariko ariko umva babariza muri rusange washyira muri commentaire cyangwa ukanyandikira nimero yange ihora haho ngabo hanyuma turi kugana ku musozo mama Charlene iki wabwira rero abantu ukurikije nyine nk'umukristo urabona none isi nayo yuzuye intambara nagendeye ibisasu bari kohererezanya abagabo ubu kandi ibi ngibi bigiye kutugiraho ingaruka haba mu buzima busanzwe bw'imibereho haba mu buzima busanzwe bw'imibanire y'abantu muraje murebe ubundi kari kataraba niki wabwira abantu ikintu nabwira abantu nuko Imana itaduhaye amahoro n'umutekano byo kunyanyagiza no gupfusha ubusa icyo kintu cyambere yego amahoro n'umutekano biri muri iki gihugu byubahwe hanyuma tubyitwaremo neza tudahemba Imana kuyubahuka no kuyikoza isoni icyo kintu cyambere nababwira ibyo bintu biba biri koherezwanya nabo bagabo bibihangange biba bikwiye kuduha isomo tukibaza ngo mbese umuturage uhatuye ubungubu ari ku mucanga umuturage uhatuye arimo gutereta inkome umuturage uhatuye ari gupanga uko azajya kuryoshya biragoye hanyuma njyewe ndumva nazajya mbwira abantu ngo mu gihe dufite amahoro tujya tuyabungabunga tuyaha agaciro tuyubahiremwo Imana yayaduhaye nicyo kintu cya mbere nabwira abantu amen kuko hari ibyaha biterwa n'umurengwe abanyarwanda bagira ibyaha bituruka ku murengwe uko nimba hari igihugu Imana yahaye gutengamara ni igihugu cy'u Rwanda kandi turabyubashye Imana ikomeze kutwihera amahoro kuko twarayabuze ariko nanone amahoro Imana yaduhaye ntabwo dukwiye kuyapfusha ubusa kuko hariho ibyaha bituruka ku murengwe w'amahoro ariko amahoro Imana yaduhaye kuko abandi barayabuze kandi tujya tunayaha agaciro cyane amahoro ari muri iki gihugu burangya mbabazwa n'abantu bavuga ngo mu gihugu ngo iki gihugu bakagira umujinya nuko bataranyarukira handi ngo barebe ibihabera nabifuza kuba abanyarwanda ngo bature no mu Rwanda rero ibingibi bijye biduha guha Imana agaciro no kuyubahira mu mahoro yaduhaye hanyuma ikindi ndumva natoza abantu kubaha Imana mukuri kose ko kuyubaha ntuzasenge nka wa wundi ugaya ntuzakizwe nka wa wundi unenga uzakizwe uko bakizwa
kuko impamvu muzi uko bakizwa nuko iyo abantu babyishe murabimenye nuko uvuga ko ibyiza mubiza abantu bakizwe kandi bakizwe neza bakunda imana kuko niyo izarangiza ibintu byose ni nayo izadufasha mu nzira zose tugenda tunyuramo hanyuma ikindi abantu bakomeze bagubwe neza ego hanyuma bashe ubwo wenda nk'umuntu wagukenera yakubona gute yambona kuri nimero yanjye 0785 3 4 2 6 6 8 hakurira abantu baranashaka ko ongera ugasubira mu biterane cyane barabishaka yembona bira bintu nyamara nubwo abantu babaye nkaba harababivuga gukuntu no kundi ariko buriya kuba ikintu cyamamaye imana ariko mu biterane burya nta muntu wantumiye ngo nange kujyayo baje bakubwira rwose ewo yabazambire niba bishaka mbo ariko nge mba mbona tere igezweho ari iyi ngi imana yampaye nawe tegura ntegura ibiterane ntago igiye cyanjye kiragera ego ntago kiragera nikigera bizakunda ariko niba be bumviye ijambo ry'imana kuri mama Charlene erega hari ijambo naho ndari hanyuza kandi no kuri mama kandi ariho nimpuguro ukomeza nitware neza ibintu by'ibirusaku rw'abindi by'abagabo twumva rwose ntibizakurangoho ziranzuza ura muntu ya rose zizaba impamo birisabo uziko nzana gutwerera jewe ubu ngubu ngaho soza ikiganza nzana gutwerera nzanamba uziko ntajya nambara kusima ariko uwo munsi sawa kandi muri iminsi ndi kubona ufite namavuta menshi y'Imana ndi kubona ubwiza bw'Imana kuri wowe ntabwo bwamva bwavaho se hari kambuca nanweye anasuru duwirini murakoze cyane karagaciyemo kandi mama Charlene turamushimiye kuko nawe ari mu bantu badufata neza Imana iguhe umugisha kandi ikomeze kugirira neza haze kwifuza ku mutima wawe kose amen nakagaruka na